Reka tubahe ikaze mu kiganiro ishya cyo kuri uyu munsi. Mwiriweho mute, umunsi wanyu umeze ute? Reka tuguhe ikaze rero mu kiganiro ukurikira buri wa gatandatu nk'uko bisanzwe ku masaha nk'aya ngaya. Uyu munsi rero ntabwo ndi jyenyine, turi kumwe, ndi kumwe na bagenzi banjye nk'uko musanzwe mubimenyereye mu kiganiro ishya. Ayisa cyiza, umeze neza? Meze neza cyane, bishobora ndakunda. Yes, kubera rero gahunda zo kwirinda, twirinda kugira ngo turinde n'abandi, twirinda COVID-19 muri studio zacu, turaza kuba turi babiri ariko no ku murongo ku ikoranabuhanga, turi kumwe n'abagenzi bacu. Cyuzuzo, wiriwe neza? Ndetse na Christine. Salut. Ndababona aho muherereye mu rugo, turaza kugenda tuganira mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi, ariko kandi mu kanya turaza kuba dufite n'umutumirwa. Ariko reka tumaze twinjire Ayisa muri hot topic. Uraho neza, nitwa Antoinette Niyongira. Umva, ndashaka kukubwira ku ibanga navumbuye. Hari amavuta yitwa bio oil, niyo ndi gukoresha muri iyi minsi ntwite. Ibanga narimenye nyuma ntinze, kuko ku mwana wanjye wa mbere ntabwo nigeze nyakoresha. Maze gutwita umwana wanjye wa kabiri natangiye gukoresha bio oil, nibwo nayimenye ntangira kuyikoresha, nubwo reka ndebe ko ikora ariko ubundi ndebe ko ibyo bavuga ari byo. Ndayagerageza ntangira kuyisiga atari kunda gusa n'umubiri wose, ngera no ku rwego ntangira kuyavanga n'ayandi mavuta. Byatumye mbona impinduka ku ruhu rwanjye, agenda akuraho n'inkovu. Sinari mbizi neza ko kuri aho amaribori gusa n'inkovu zigenda zivaho, ku buryo ubu namwe mu mavuta yamfashije mu rugendo rwanjye rwo gutwita, na twa turibori twe twarasigaye bwa mbere ku mwana wa mbere twarashize, ku buryo umubiri umeze neza, kwa kundi umubiri kweduka uko umwana nyine akura, indi iraguka ugashaka nko kwishima kubera umwera, gukweduka k'uruhu. Ibyo byose rero bio oil ibikura, ku buryo ubu nyavanga n'amavuta nsanzwe nisiga nkayisiga nanone umubiri wose. Mbe nijoro iyo ngiye kuryama niyo nisiga, nakubwira nahumura neza, ahumura neza ku buryo urumva. Icyiza noneho yaje na hano mu Rwanda, ushobora kuyasanga muri Kifaruma cyangwa n'izindi farumasi zinyuranye, ariko ushobora kurangura aho wayasanga muri Kifaruma. Yitwa bio oil, uzayagerageze yakoze mu bimera, nta bindi bintu byongewemo, ku buryo rwose iyo uyisiza kugwa neza ku ruhu rwawe. Reka nongere nkwifurize ikaze mu kiganiro ishya cy'uyu munsi. Uyu munsi rero turaza kugaruka ku gucana inyuma. Ugucana inyuma ngira ngo ni ibimaze iminsi bivugwa, ariko icyo ugomba kumenya cyo ni uko ari ikintu cyahozeho na kera. Hari abavuga ngo ni iby'iki gihe, ngo ni iterambere, ariko mu mibare uko n'amateka bivuga no mu gihe ngo cy'Abagereki cy'Abaroma ngo habagaho gucana inyuma kw'abakundana. Ntabwo ari abakundana gusa, ndetse n'abashakanye usanga icyo kibazo gihari. Uyu munsi rero nibyo tugiye kugaruka. Ese impamvu itera gucana inyuma kw'abakundana ndetse n'abashakanye ni igiki? Ni ikihe? Ni igiki? Kugira ngo turebe n'umuti ku murongo rero turaza kuba turi kumwe n'umutumirwa, akaba ari Pasteur Antoine Rutayisire. Pasteur, reka tubahe ikaze. Murakoze. Ayisa, ngira ngo tugenda tubyumva ndetse n'imibare bajya bavuga, bamwe bati abagabo nahoze ndeba mu mibare cyane cyane yo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bavuga yuko ngo abagabo ngo usanga ngo 30% bacana inyuma nabo bakundana, mu gihe abagore usanga ari nka 20%, 25%. Ariko ngo ugasanga kenshi ngo biba atari ukuvuga ngo nabo mu mujyi gusa cyangwa abo mu cyaro gusa, ni hose ubyumva gute? Gucana inyuma abantu iyo bakundana hari igihe rimwe na rimwe ngewe mbyita nko kwica isezerano, burya ni ubwo muba mutari mwashakana, ariko kuba twari dusanzwe tuziranye tugeze aho ngaho urambwira ati rwose uri umwe mu bantu nkunda kurusha abandi, ndumva nifuza ko twakundana. Burya iyo mukundanye cyangwa se uri mu rukundo n'umuntu muba mufite intego zitandukanye, ushobora kuba hari ugiye kubikora ari ubushurashuzi, niko benshi bakunda kubyita, uwo ariyo ntego afite, ariko wenda utabizi wowe ko ariyo ntego afite. Ariko noneho akenshi iyo urebye nimba umusore aje kukubwira ati Ayisa ndashaka ko dukundana, ikintu ubutekereza ubutekereza ko bizakomeza bikagira mbere bikazagira naho wenda mukuru umuryango, nimba koko mubyifuza kuri za ntego. Iyo rero mukundana yarangiza mukiyemeza kudakora imibonano mpuzabitsina, kenshi nituvuga gucana inyuma ntabwo turi buze kuza kuvuga mu mishinga yubaka cyangwa se yandiye kuvuga ngo tuzubaka tuzakora ibi n'ibi, ahubwo tureba noneho iyo bigeze ku mibonano mpuzabitsina hari icyo mwamwariyemeje.
ushaka kwemeza kutabikora mukavuga ati twe tuzabikora twarashakanye tuzakora imibonano mpuzabitsina ari uko twashakanye iyo rero mwiyemeje iryo sezerano mukisezerana ko muzakora imibonano mpuzabitsina ari uko mwashakanye mu buryo bwemewe n'Imana n'amategeko muri rusange bitewe n'icyo muhisemo umwe akazagira gutya akanyura inyuma akajya kubikora abaguciye inyuma nyine abaguciye inyuma ariko nanone hari n'igihe mukundana munakora imibonano mpuzabitsina ahantu nahoze ndeba ndetse na pasteur araza kudufasha kugira ngo dusobanukirwe koko n'ibyari tuvuga ko umuntu yaciye inyuma undi nahoze ndeba bavuga ngo byonyine kuba ahisa wowe uri umusore ngewe nanjye ndi umukobwa tudakundana tukicarana tuganira ku bintu by'amarangamutima bishobora no kuba byadushora muri bwa busambanyi kuba twaryamana tukaba nahemukira uwo dukundana ngo nabyo ubwabyo ngo nugucana inyuma mutabikoze navuga yuko ikintu cyo gucana inyuma impamvu uzabona cyane nabwo yuko na valeur ibintu baduha umuryango duha ababyeyi baduha dukura harimo icyo bita valeur baduha dukurana no kuvuga rero nimbe wanyu barakubwiye wari mu burere ufite kudatatira igihango kutababaza mugenzi wawe naho bihera no kuvuga ngo ni ikintu ukurana kuko nimba umuntu afite imyaka 13 15 atangira kugira umukope nimba umukobwa cyangwa umuhungu afite abo bita ngo ni petite amie ko ufite abantu batanu biragoye kugira ngo umunsi wagiye gushaka uzagira isezerano n'umuntu umwe kuko urumva byonyine umenyereye yuko ushobora abo bantu bose kubiziringamo ntekereza ko ni ikintu gishobora kuba gitangira n'imiryango tuvamo uko wabonye iwanyu bafata mama wawe bamufata cyangwa papa wawe bamufata ukabona ariko bintu biri normal kumva yuko ushobora kuba wakunda abakobwa batanu cyangwa abahungu batanu icyarimwe kumva yuko uri umugore ushatse ukaba waba ufite abandi ku ruhande ni ibintu bihera mu bwana cyangwa wenda ababyeyi mu mavare baba baraduhaye dukurana icyuzuzo ni kubyumva nawe iki kintu cyo kuvuga ngo nicyo twarewemo hari ibintu nari ndimo ndasoma ku rubuga rwitwa Very Well Mind bari barimo baravuga impamvu zikunze kugaragara bagendeye ku bushakashatsi hari nk'ibintu Christelle avuzeho by'indangagaciro umuntu aba yarakuye mu muryango bavuze yuko umwana wakuze abona umwe mu babyeyi be aci inyuma undi mubyeyi nuvuga ngo papa waci inyuma mama wawe akenshi abafite ibyago bikubye inshuro ebyiri abandi bantu batakuze muri iyo setting kuba yazaca inyuma umuntu bashakanye hakaza n'ibindi bikobera umwana ashobora kuba yarakuranye wenda gufatwa nabi kubura intimite cyangwa se cyo wakwita emotional intimacy n'ababyeyi be bigatuma yumva atitaye ku marangamutima y'umuntu bari kumwe akabisuzugura nta nubwe aha agaciro kuba yakumva ko yakubabaje akavuga ati se kuryama ko ntagukubita wenda n'urugero ko abana mbarera neza uranshaka iki niba afite irari ryo kujya gushaka undi muntu hari ibibazo nkuzanira ugasanga nyine buri gihe ari gushaka impamvu ariko indi mpamvu nabonye ikunze kugaragara cyangwa ikindi kintu kiri common ari akantu kavuga ngo once a cheater always a cheater na karindwi hari ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko kuko umubare munini w'umuntu wigeze guca inyuma umukunzi we cyangwa uwo bashakanye abafite ibyago byinshi cyangwa se abafite amahirwe menshi yuko azasubiramo iryo kosa rye uko byagenda kose niyo wenda wamuzanira wa muntu yavuganwa ngo yari yarabuze yagiye gushaka kuri wa muntu wo ku ruhande n'ubundi azangira akageza ko kujya gushakisha impamvu ntekereza ko wenda ziba nyinshi ariko nanone Michelle Cyuzuzo Christe hari igihe umuntu yicara akavuga mu rubyiruko wenda pasteur ari buze kuza kudufasha akavuga ngo ariko nimba umuntu mutari mwaryamana yaguciye inyuma te urugero rwiza umukobwa ashobora kuba ari vierge ni urugero ndi gutanga nk'uko umuhungu ashobora no kuba nawe ari imanzi noneho yarangiza akabwira umuhungu ati ngewe ntago ibyo bintu nzabikora ubwo uzarindira ko twubaka urugo umuhungu akamubwira ati se ngewe ko nabikoze urumva nzihangana nte noneho we akumva ko nabyikorera ku ruhande aragukunda ariko we agiye kubikora ku ruhande akahita avuga ati ni gute umuntu avuga ngo uwo muntu yamubona akamubwira ati wanciye inyuma noneho umuntu akahita avuga cyangwa se n'abandi hanze akavuga ngo guca inyuma gute se kandi mutaryamana umuntu aca inyuma uwo baryamana wenda pasiteri yari buze kuza kudufasha ni gute umuntu ashobora kukubwira ngo ntago wenda muryamana warangiza akavuga ngo wamuciye inyuma kandi mutaryamana se ubundi buriya umuntu yavuga ngo gucana inyuma ni igihe habayeho icyo gihe cyo cy'imibonano dr pasiteri mumbabarire icyo kintu ngira ngo twanagihe rero tuvuga ngo ni ryari umuntu avuga ngo kanaka yanciye inyuma ese buriya ni igihe hatabayeho iyo mibonano mpuzabitsina
reka njyewe mpere kuri experience mbona buri munsi. Icya mbere burya gucana inyuma ni igihe cyose nufata amarangamutima yawe ugatangira kuyaha undi muntu kandi ufite undi muntu wahaye umutima wawe. Fata kuri icyo ngicyo ari ugucana inyuma. Ubibona mu ngaruka bigira kubera yuko mbaye nk'urugero hari nk'abagabo usanga afitanye ikibazo n'umugore atari ko umugore yamuciye inyuma gusa ari uko agira ibintu by'agakungu n'abandi bagabo kuri telefoni. Akaba ati bino bintu byawe byo guhora chatinga n'abandi bagabo njyewe ntabwo rwose ntabwo mbyakiriye kandi n'abagore nabo ni uko nguko. Umugabo akamukwereka ati rwose sinjya nguca inyuma ari ibintu mba niganirira n'abantu tucatinga akamubwira ati oya izo chats zawe ndazirambiwe zigomba kuvaho. Urumva rero icyo kikwereka ngo niba umuntu ashobora kurakazwa n'uko umugore we agira chati n'abandi bagabo cyangwa umugore akagira akarakazwa n'uko umugabo we agira chati n'abandi bagore bikwereka yuko guca inyuma ntabwo ari ikibazo cy'uko bagiranye imibonano mpuzabitsina gusa ni ukuvuga ngo n'amarangamutima yawe ndayafuhira n'igihe cyawe nacyo. Ako kantu posteravuze ni keza kuko iyo urebye muri experience natwe twarakundanye usanga nyine umuntu ashobora no kuba byonyine yagufuhira kuba wavuganye na kanaka wundi kuri bakumva ko urimo uratangira gutatira cya gihango mufitanye cy'abakundana ngira ngo turimo turavuga ku bakundana ariko buriya n'abashakanye best friends voila ngo umuntu murarara muvugana ninjoro ninde muri kumwe ni kanaka kandi hari umuntu mukundana ariko ngo ninde mugenda nawe niwe nshuti yanjye magara niwe best friend besto ariko mu byukuri ntago bawumva wowe bawumva nta n'ikibazo kuko uwo muntu ni nshuti yawe magara muraganira ibintu byose niwe wisanzuraho niwe wikonfia ariko umuntu akagwira kubera icyo uhora ugendana n'uriya muntu kubera icyo uhora ugendana nawe ariko wowe ntago ubifata nko kumuca inyuma uba wumva ari ibintu bisanzwe ariko niho pasteur avuze ati nimba umuntu abona ko icyo kintu kimubangamiye mu buryo bw'amarangamutima burya nabyo bisa nko kumuca inyuma ahubwo Aisha hari ikintu wavuze cyo kuvuga ngo se ngo kubera iki ngo niba wenda umuntu yafuze ngo mpisemo kuzategereza mariage mbere y'uko ndyamana nawe kwaba yabikubwiye kubera iki wowe uhitamo kugumana niba wumva utabishobora ntekereza ko yakubwiye ibyo ashaka nawe umubwiye ibyo ushaka niba bidahuza ubwo ntabwo mwakagombye kuba muri kumwe kuko umwe afite uburenganzira bwo kumva ko wenda ashaka kuryamana n'umuntu batari abana ndetse n'undi afite uburenganzira bwo gutegereza muri mu mirongo ibiri itandukanye. Ya muri mu mirongo ibiri itandukanye ni mu byihorere ngira ngo nagerezaho bishe yego nkiraho ngaho nuvuga ngo ndi umukristo nemera hari imyemerere yanjye mafite ariko muri rusange ni ukuvuga ngo no mu bintu bigira umuntu uwo ari we nemera ko kuba umuntu agira umutima ukunda kuba umuntu ahagarara ku isezerano adashaka kubabaza undi mugenzi we yego abakristo barabikora nyabo ariko n'undi muntu wese yagombye kuri icyo kintu agifite kuko ntabwo bivuga ko kuba utari umukristo udafite valeur icyo ni cyo kintu nagomba kuvuga kuko muri relation umuntu akenshi agiye guca umuntu undi nyuma aba yumva ngiye gukora akantu ni gatoya ariko ugomba kumenya ko muri iyo couple yanyu muri babiri ugiye kubabaza umuntu ugiye kumutera ibikomere azagendana ubuzima bwe bwose handi usanga hari abantu bashakanye kuko abandi babahemukiye ugasanga nta cyizere urukundo rwamushizemo bivuze rero ngo ni abantu babiri ni commitment uba ufashe ushobora no kuvuga kubwira umuntu ati hari n'abantu tuzi neza byaba indi icyuzo yavuze ati once a cheater always a cheater kuko abuzi ko iyo ngeso uyifite byarakunaniye hari ikintu abantu bajya bavuga Christe bajya bavuga ngo abagore ngo baca inyuma ngo kubera urukundo ngo abagabo bagaca inyuma ngo just for fun you know ku buryo ngo nimba nabyita ko ari excuse abagabo baba bari gushaka ngo kubera ko wiyo yagiye ngo aragaruka mu rugo ariko wenda ubwaho ngiye kubashakanye by'umwihariko wenda kubakundana bwo hari igihe agenda nagiye kuko nta n'isezerano muba mufitanye noneho kubashakanye umugabo ngo agacitinga yewe n'abadamu bamwe babihaye excuse akaba ngo as long as he's just going to come back I'm okay urumva kumva nta kibazo noneho ngo abagore ariko ngo uwe yajye gucitinga ngo agacitinga just for love ngo ntago abakikunda uwo mugabo ngo ni nayo mpamvu biba intambara cyangwa se bikomera iyo umugore wacitinze wenda pasteur ari buze kuza kudufasha iyo bigeze ngo umwe acitinga ku rukundo
urukundo cyangwa se aca inyuma kubera urukundo ndagaca inyuma kubera irari. Ngira ngo icyo ngicyo umuntu wese wize psikoloji ya mariage ni nuko babivuga. Bavuga ngo abagabo bakora imibonano mpuzabitsina kubera ko byabajemo ari irari. Mbese mu cyongereza bavuga ngo ibyabo ni fisiko, ni ibintu by'umubiri. None bakubwira ngo abagore bo kugira ngo azajye mu mibonano mpuzabitsina biri emotional, ni ibintu bijyana n'amarangamutima, bizamo gukunda, gukundwa, imitoma. Ku buryo reka nkwereke iki kizabikwereka. Rumwe mu rugero batanga baravuga ati kizakwereka uko abagabo ibintu byabo ari fiziko. Uzabona umugabo wasambanye n'umuntu adakunda na gusa. So bikubwira ngo ibyo bavuga byo bifitemo ishingiro. Nta wenda tu ariko rero wenda musore ukare bavuga ngo wenda ngo abagore baravuga ngo nta kibazo ngo umugabo ngo apfa kugaruka mu rugo, ariko burya bikurura amakimbirane bigeze ibibazo. Yego ari mwebwe muri abagore batatu turimo kuvugana, ntagira umwe umbwira ati umugabo wanjye anciye inyuma ntacyo byantwara apfa kugaruka. Reka duhere kuri Michelle na Christelle bubatse kugira ngo batubwire wenda natwe turi buvuge mu rukundo. Hari ikintu twakomeje tuvuga ngo abakunda nega abashakanye barakundana. Yego ya rero isezerano buriya ntago ari rya rindi wakoze kwa gitifu cyangwa se iryo wakoze kwa padiri cyangwa kwa pasiteri cyangwa umuntu uhagarariye donc Imana muri iryo dini, ntabwo ari iryo sezerano. Isezerano ni iryo wowe n'umukunzi wawe mwagiranye, uvuga uti naguhisemo kubwiza impamvu zinizi kandi rije nawe. Umugabo wawe aguciye inyuma yagaruka cyangwa wabyakitse bibaye nyine, ubwo nabanza nkareba esko jewe ntabwo, kuko hari abantu bajya bavuga ngo umuntu iyo yaguciye inyuma ngo hari ukuntu ngo aba afite ikosa. Yes, afite ikosa ryo ko yaguciye inyuma, ariko ushobora kuba nawe uri umwe mu mpamvu uhise unyibutsa umuntu umugabo wanjye nabanza nk'ibyo by'umugore ngo udasa neza ngo ntabwo wiyitaho ngo nabwo iyo ni excuse, ahubwo muri cya kintu cyo kuvuga ngo kuko buriya mu nshingano z'abashakanye harimo no gutera akabariro. Iyo rero umwe akwiyaka like biba intandaro bikaba n'impamvu, ugira ngo na pasiteri ashobora kuza kugikomozaho, kuko usanga muri za nshingano cyangwa se igituma abashakanye bagomba kubaka urwo rugo haba harimo no guhuza kw'imibiri yabo. Ibyo ni ibintu biri reyel, ntabwo kuba uri kumwe n'umuntu ngo mwarashakanye bigarukira ngo ku nshingano z'urugo gusa ngo ndagura nawe uragura urinjiza iki mu rugo, hazamo n'icyo kintu cyo kuvuga ngo mwubakanye mute muri bwa bumwe bwanyu mwembi. Ariko uri gusota ikintu pasiteri yakubajije, wowe wabyishimira? Ntabwo nabyishimira, ariko nibyo mvuga ngo nabanza nkareba ngo jyewe esko sindi impamvu ituma David yanciye inyuma. Yes Christelle nyira aho ngaho hari ikintu abantu bashakana harimo byo gutera akabariro. Yego birimo, ariko ntekereza ko nicyo tuvuga cya communication, kuganira kw'abashakanye. Nimba icyo kintu umugifite muri couple, ari couple runaka zibifite x couple cyangwa y couple, uba ugomba kuganira izo mwashakanye ukamubwira ati rero iki kintu ni ikingiki kirambangamye. Si akabariro gusa, ubana n'umuntu utagira isuku ugomba kumuganiriza, ushobora no kubana n'umuntu wenda ukora ibindi bintu ashobora kuba wenda nuka amano n'ikintu yakwivuza, mugomba kuganira. Njyewe kuri njyewe ntekereza yuko kudaca inyuma aho mwashakanye abantu baba bakundana, yego niyo baze yo kubana, ariko agomba kuzamo ikintu cyitwa discipline. Ni ukuvuga ngo ugomba kumenya yuko ibintu byose isi turimo ibintu byose barabitwemerera. Yego. Si byose. Uyu munsi ushobora no kugenda 2021. Ushobora no kugenda mu musa nambaye, ushobora kugenda mu muhanda nambaye ubusa buri. Nta muntu uzamfunga. Ushobora no kugenda nkarara mu kabari nkanywa paka ejo bundi. Ushobora gukora ibintu byose, ariko ugomba kugira ikintu cyitwa discipline, valeur zawe, nibyo namye mvuga, wahawe ukamenya yuko uri muri couple n'umuntu, ukamenya yuko ikintu ukoze ni akantu k'iminota 30 ariko kazangiza wowe, kazangiza n'abana bawe. Ni discipline, ubuzima ni ukwihambira, niko bajya bavuga. Ntabwo navuga ko ari ikintu kiri negative, ariko nyine kugira discipline bidufasha kunesha.
Yes. Pastor, icyo wenda mwakongeraho kuri icyo kintu? Nibyo twahoze tuvuga. Ngira ngo ibyo arimo kuvuga ni ukuri. Kubera yuko ari ubwo abantu bavuga ngo wenda ngo yakoze ibi ngibi ngo nanjye nkore ibi ngibi. Ntabwo bikuraho yuko n'iyo discipline itaba ihari. Yego. Buri muntu wese agomba kuba responsible akabivuga ngo urugo ndufitemo uruhare n'iyo umugore yambangamira agiye kugomba kwirinda ku ruhande rwanjye kuko kiriya kintu cya tic-tac ngo yakoze ibi nanjye nkore ibi ngo yakoze urimo gusenya. Ubwo rero nibwira yuko ni n'ibintu abantu bakwiye kwigishwa kuva bakiri batoya. Cyane cyane yaravuze ikintu cyiza ukamenya yuko iyo discipline agashobora kuba ari akantu gatoya ariko kazajya ingaruka kuri wowe, ku mugore cyangwa ku mugabo no ku bana banyu no ku muryango wose. Aha niho twari turimo tuvuga mu 2021 wenda Christella na Mishu babivuzeho ko nk'abantu bashakanye twebwe iyo tukiri muri kwa gukundana dufite abasore dukundana nabo dufite wenda ibyo twumvikanye n'ibyo tugomba gukora n'intego dufite z'ahazaza ariko iyo kenshi urebye no mu rubyiruko hari igihe usanga hari nka video kamwe nigeze kubona kuri YouTube umukobwa ni umukobwa ariko uvuga ngo ariko se nimba umusore ngo yakuguriye isaha akakwitaho akagukora ibi byose ngo naguca inyuma bigutwaye iki. Sintekereza ko iyo ngiyo yagakwiye kuki unca inyuma waje kunshaka unshaka hiki. Ni ukuvuga ngo wenda kujya kunca inyuma icyo waje gushaka ntacyo mfite nyine niho niryo ryasezerano ugiye ku breaking. Kubera iki ukomezanya nanjye kuki ushaka kugenda ukongera ukangarukira. Hari amavaluyeri mfite n'ujuje wumva ushaka ariko nanone ukongera ukavuga ati irari reka rinjyane na hahandi hirya. Sintekereza ko njyewe ku bwanjye turi mu 2021 turakundana ariko na none ntabwo umuntu afite excuse yo kujya kuguca inyuma ngo nukubera ko ngazi neza ko mutari mwashakana. Ubwo nimba ubona ko ibyo ntujuje tukikundana ntabwo nzigera mbyuzuza tugeze mu rugo n'ubwo bimeze bitangira muri cyagiye gukundana. Pasiteri, ingaruka rero ni zihe ku gucana inyuma kw'abakundana ndetse n'abashakanye? Ingaruka zibizihe? Ingaruka ni nyinshi. Reka mpere kuza hafi. Kubera yuko ari ingo nyinshi baba baracanye inyuma bakakomeza bakabana ariko burya mu Cyongereza bavuga ngo trust, mu Kinyarwanda trust ntabwo ari icyizere gusa, kwizerana. Ni ukuvuga ngo uyu muntu ndamwizera, nzi neza yuko yaba twaba turi kumwe twaba tutari kumwe ntazamemukira. Urumva rero iyo uciye umuntu inyuma trust irameneka. Yego. Icyo ni cyo kintu cya mbere muhomba ugatangira kubaho mu rwikekwe. Icya kabiri, ingaruka ya kabiri ni amahane, kuko mwambwiye ngo muri abana beza. Simpamya ko hari n'umwe umugabo we yaza akizi ko yamuciye inyuma hanyuma agasanga utabyimbije amazuru. Hanyuma icya gatatu, urumva iyo byagenze bityo no gutandukana biba biri hafi. Ingaruka eshatu rwose ubona zifatika, kandi burya iyo ibyo bintu byabaye mu rugo, urugo ruba rwatangiye kuba rubi. Yego. Cyuzuzo Christelle, ingaruka zindi mwaba mubona uretse izo pastor avuze ni izihe? Ingaruka ya mbere mbona ikomeye cyane ni uko ubu buryo nyine abantu bakomeza kugenda bubakamo imibanire yabo, aha ndavuga urukundo rwabo n'ingo zabo, birimo n'ubundi biragenda bikaya izindi generation z'abandi bantu n'ubundi bazakura mu ngo zidafatika zidashinze, ndetse nabo bakazubaka izindi ngo zifite ibikomere, zifite n'ibindi bintu biremereye barimo. Hari abantu kuri Twitter bagiye badusubiza tubabaza tuti ese mubona ari iyihe mpamvu abantu benshi bacana inyuma bakundana cyangwa se barashakanye? Bamwe bavuze peer pressure yo gukubaka urugo. Ibingibi biri cyane ku bakobwa ariko n'abasore barayifite bitewe n'imyaka afite. Noneho umusore yagira imyaka wenda 35 atarashaka, bakamubwira ati ariko se kudashaka kufite amafaranga kugize gute, turashaka umwuzukuru. Akagenda agaterura umukobwa wenda abonye cyangwa se niyo yaba ari umukobwa muzima, bakagenda bakagera mu rugo ntibahuje indangagaciro, ntabwo bahuje ibyo bifuza, yewe nta n'ubwo yigeze atekereza kuri icyo kintu agiye gukora. Uwo muntu ntabwo afite amahirwe menshi y'uko urugo rwe ruzaba rufatika. Ingaruka ni nyinshi rero, ni ibikomere njyewe mbona cyane cyane byo mu mutima uba uri gukreya kuri wowe, kuba uzabyara mu miryango ndetse n'abo bantu ujya gushaka
hanze kuko ntago ari bose bavugisha ukuri ko ari gucinya umwo bashakanye. Hari abantu benshi bakuramo impeta zabo tukagira ngo ni abantu bari single bakaza kuduteta and then nyuma ukaza gusanga n'umugabo wubatse. Ikibazo ikindi nakongeraho nuko tugomba kwibuka yuko turi mu bihugu munsi y'ubutayu muri Afurika, munsi y'ubutayu bwa Afurika, biri mu bihugu bya mbere hagaragaye icyorezo cya virusi itera SIDA. Hari amakuple menshi cyane, abantu babigendeyemo ugasanga umuntu wamwanduje HIV, wamushatse umuntu ari isugi, yakubereye umubyeyi, yakubereye yagufashe ukuboko mu bintu byose byakozeho, ugasanga abantu bari ku miti y'imyaka, bari gufata amasi imyaka 20 bazafata ubuzima bwabo bwose, kubera ko umuntu ako kantu ko kwihanganira 53 igeze akagira, ugasanga aramuzanye. Ni ukuvuga ngo ushaka kumuzana n'izo gonore n'izo ndwara zose, nibyo pasteur yavuze ndetse na cyuzuzo. Ibyo ni ibintu byose tugazingaruka ku buryo umuntu yajya gukora ikintu wenda abanze kubyibuka yuko atari wenyine. Rero ibisubizo ni ibihe pasiteri, nk'umuntu ujya uganiriza n'abitegura kurushinga n'abarushinze, igisubizo kuri uku gucana inyuma gukomeje kuvugwa, hari umuti wabaho uriho urambye twabona? Bo reka jyewe nivugire nk'umupastori. Umuti wa mbere wo gucana inyuma kumenya ko Imana ikureba, ukizera Imana. Kuko nyakuriya Bibiliya irakubwira ngo umuntu utizera Imana niwe Imana yita umunyabyaha. Ngo niyo amushyira mu gihugu cy'abakiranutsi bazahakorera ibyo gukiranirwa. Icyo ni cyo kintu cya mbere. Icya kabiri, wenda undi muti ni ukumenya ubwenge. Kumenya ubwenge, icyo nshaka kuvuga ni ikintu kuvuga ngo niba wiyangaje ukaba uvuze ngo ngiye gukundana n'uyu mukobwa cyangwa n'uyu muhungu, ngiye gukundana n'uriya mugabo n'uyu mugore, n'ubundi ibyo ujya gushaka ahandi uba wabisize iwawe. Yego. Menya kunyurwa n'uwo ufite. Iyo nayo ni principe yo muri Bibiliya. Kumenya kunyurwa n'uwo ufite, ukamenya ngo muze kubwira abagabo nkabwira nari ko ubundi wari wabona umugore ufite amaguru atatu. Ufite atatu wari afite igitsina agira na reserve. Bikubwira ngo ubundi icyo ujya gushaka ahandi nicyo uba wasize iwawe. Yego. So rero bya bindi wenda misho nigeze kuvuga ngo hari igihe ngo umuntu aba afite akantu atatunganije, nimugatunganye nimurangiza mukirana. So kujya gushakira ibisubizo hanze birya ni ubusa. Ubusa kandi kuko pastor abivuzeho, ngira ngo ibyo byose ni nabyo na Christelle yakomojeho communication. Niba ngo ufite nk'ikibazo nkaba nashimishwa n'uburyo umfata, nkaba mbona bitameze neza, ngomba kubona bitagenda bicecekana, akumva yuko bizikiza. Ni naho hahandi Cyuzuzo yavuze ya peer pressure usanga dufite yo gushaka umukobwa usanga hanze out there yicaye umuhungu akamuca inyuma rimwe kabiri gatatu kane akanamufata, hari n'uwo rwose musanga mu rugo byigeze kumbaho ahandi nsanga umutipe mu rugo nyine like yanciye inyuma like that was like what. So ariko ukahita uvuga ngo uyu muntu murakomezanya ngo yanga icyo nzi cyangwa nuko nitugera mu rugo nzamuhindura, uwo muntu nimba akora ibyo bintu uratekereza ko nugera mu rugo uzamuhindura, hari ibyo atakwishimiyeho still, ubwo nuko afite impamvu ibyo bintu arimo arabikora. Ntekereza ko igihe cyose no mu rukundo mugitangira gukundana nimba bizamo kwa gucana inyuma yaba ari mu buryo bw'amarangamutima n'uburyo bw'imibonano mpuzabitsina, nimugera no mu rugo bizakomeza. Ikindi tukaba twebwe ukareka kwishushanya ngo wishimiye ikintu mugenzi wawe akoze kandi utakishimiye. Christelle na Cyuzuzo turi kugana ku musozo, hari ibisubizo mubona namwe byaba birambye kuri iki kibazo? So ibisubizo birahari bitandukanye. Pastor amaze kutubwira iyo version muri Bible uko bavuga, njye nanarenzaho wenda akandi nakongeraho ni nko amakupe, nimba abantu bari gukundana baba barashakanye batari barashakanye, nimba ubona umuntu umubana ukabona atakigushimisha uko ubishaka, aho kugira ngo ujye kumuremamo icyo kintu cy'urwango azanga abandi bose nyuma yawe, mwasezerana.
ukamusezerera ukigenderaho kugira ngo wamurije kumutera ibikomere by'ubuzima bwose, umureke musezerere kare ujye mu yindi couple cyangwa wenda ugume wenyine, kuko ubona yuko gufata umuntu umwe byakunaniye aho kugira ngo uvuge ngo uzihana uzabireka. Yego reka nakugeraho nuko tugomba kuzirikana yuko yaba ari umuntu ukundana yaba ari n'ufite gahunda yo gushaka, reka tumenye ko gushaka atari umuhamagaro wa bose. Niba wumva atari ibyawe wijya kubyizirikaho kubera ko sosiyete yakwigishije ko ariko bigomba kugenda. Ikindi ababyeyi niba mushaka kurera abana bazavamo abagabo beza n'abagore beza b'ejo hazaza, mwikwita gusa kuba kubagaburira no kubajyana ku ishuri ngo mwumve ko bihagije. Ibyo mukora hagati yanyu, uburyo mubarera, ibyo mubatoza, nibyo bizavamo cyangwa se bizabakuramo abo bagabo mushaka ko babo n'abo bagore mushaka ko baba. Byiza rero ko mukiga mukiga bakareba urugero rwanyu kugira ngo mubwire ngo nagaruka nakureze, kandi warirwa guca inyuma mama we. Yego cyizo reka wenda dusoze ni ikiganiro wenda kizanakomeza mu bindi tuzagenda tugira. Reka dushimire Pasteur Antoine Rutayisire kuba mwaduhaye ibitekerezo, twizera ko n'ubutani tubakenera tuzababona. Reka tugane ku musozo rero w'ikiganiro cyane. Ladies reka mbashimire cyane kandi ndabakumbuye gutya gutya. Umva turabahaginze. Reka rero tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu. Yego reka tushimire abantu bose bari badukurikiye naho butaha. Bye bye.